umugombwa n'umwana wabo w'umuhungu bari bicaye ku nyanja barimo kota akazuba. Hari abantu benshi bari baje koga no kota akazuba nabo. Imbere yabo hanyura umukobwa wari wambaye utwenda tugufi cyane. Umugabo abona umwana we w'umuhungu yitegereza uwo mukobwa, abwira umugore ati umwana wacu warakuze. Nuko mu kanya hanyura akandi gakobwa kari kambaye utuntu tugufi natwo, nuko umugabo aragakebuka. Nuko umugore aramubwira ati ariko se urimo urahiganwa n'umuhungu wawe kureba ibyana? Ndabona mwese mufite apeti nyinshi cyane y'abagore.